Ndaje ngo ukarage urukundo ucanganyikirwe, gukubita urukundo umutima ukudihana ubura ahantu ujya. Nizere ko utari kunyinisha. N'izina ry'Imana ntabwo nakukinisha. Nizere yuko utashaka kumpereza ino mbabura ngo ni imodokari, ngo niyo ugiye kumpa. Nizere ko utankuyemo hano muri kino gikoni, nabonye akabari ntazi ukuntu kameze, ukanzanyemo ugize kunsuzuguzanya no kuri ino mbabura, wagira ngo ni amabati yashaje nayo. Oh chérie. Nizere yuko utansuzugura kuri urwo rwego. Udakora ikosa ryo kumbabariza umutima. Nizere yuko utaje kunsuzuguza ibi bintu. Oya. Nizere, nyereka indi modoka ushaka kumpa. Nizere ko atari iyi modoka, sinshobora kuyikanagiramo iyi ngiyi. Niba ari ibyo, nkura hano njyane. Jyewe mba nifuza yuko ibintu tubitwara gake. Ibyo Nari ntegereje ko umutima wawe uvuga uti "Urakoze", wenda ukongeraho intoki kintu ukavuga uti "Wenda ntabwo nyishimiye", ariko byibuze ikabanza kukunyura. Ukoze Izi ni miliyoni zigeze mu 8, 9. Izi ni inyi? Miliyoni zigeze mu 9 z'amanyarwanda, Urumva ari amafaranga umwana w'imyaka 5 Uretse adashobora gato, kwikorera ku mutwe ngo yageze urumva ayo mafaranga uri kuvuga, utwo dufaranga.